menya byinshi ku rukundo rwa rusaga la rodirige na mpinganzima joseline mpinganzima joseline ni umwe mu bagize jo twins itsinda rye n'impanga ye ngwino ndebe josette aho akaba ari impanga zikunzwe cyane mpinganzima ni umugore kimwe nka mugenzi we akaba yarashakanye na rusagara rodirig bakaba bafitanye abana babiri kopele yabo ikaba ikunzwe cyane muri iki kiganiro tugiye ku rukundo rwa mpinganzima Joseline na rusagara rodirig liberarime mbahaye ikaze muri menyo yabyo se uyu munsi rusagara na mpinganzima ni umugore n'umugabo bafitanye abana babiri bakaba barutanwa imyaka ine rusagara yavutse kwa makumyabiri na gatatu Werurwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatatu mpinganzima avuka kwa cumi na kane ukuboza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na karindwi mpinganzima nangwa ino ndebe ni impanga zavukiye igatagaye i nyanza kuri santire ya mugina mpinganzima nangwa ino ndebe bakaba babucura bucura mu bantu icyenda bityo umwe ni umwana wa munani undi ni umwana wa cyenda mpinganzima niwe bukuru yavutse mbere yange ino ndebe w'iminota irindwi aho yavutse saa mbiri undi avuka saa mbiri n'iminota irindwi ngwino ndebe kimwe na mugenzi we mpinganzima nawe afite abana babiri umukobwa n'umuhungu aba bana yabajyanye n'umugabo we franco ndahisenga mpinganzima na ngwino ndebe ni impanga zisa mbega bimwe bavuga ngo basa nk'intobo n'ababyeyi babo ngo kubatandukanya byaragoranaga cyane bityo n'abaturanyi kubatandukanya byarabagoraga amashuri abanza bayigiye i Nyanza mu mashuri yisumbuye bize BCG ubwo ni ibinyabuzima ubutabera ni ubumenyi bw'isi basoreje kuri gurupe sikorere meyidi veribe kibeho aho habaga mu itorero indangamirwa ryakoze amateka akomeye ritwara ibikombe kugira ngo bige hamwe ubundi batsinda bahawe ibigo bitandukanye gusa ababyeyi babo bakora uko bashoboye babashakira ikigo kimwe bajya kwiga hamwe aha kandi bize batsinze neza bakaba bararushanyijwe inota rimwe gusa rusagara umugore wa mpinganzima we yasoje kaminuza kuwa makumyabiri na gatanu kanama bibiri na cumi na karindwi yize logisitike muri segonderi akaba yarize icungamutungo hari nyuma yo kwiga pisi ariko ntibyagenda neza ajya mu icungamutungo asoza kaminuza yakoze ibirori bikomeye byabere kuri Sport TV spotvi hoteli cicukiro mpinganzima joseline na rosagara Rodrigue bamenyanye mu mwaka wa 2011 baramenyana nyuma barakundana mu mwaka wa 2018 nyuma y'imyaka 8 baziranye rusagar yambitse impetampinganzima yayimwambikiye mu gitaramo cy'itorera inyamibwa icyo gitaramo cyabaye ku wakendukozrina cumi n'umunani icyo gitaramo cyari cyabereye kan kigali cyari gifite izina ry'inkeri rwanda icyo gihe mpinganzima na ngwino ndebe bari bamaze wa amezi atatu bagiye mu nyamibwa bombi bakaba bari ababyinnyi mpinganzima nyuma yo kwambikwa impeta yavuze ko byamushimishije cyane kuko byanamutunguye akavuga ko ibintu yakundiye rusagara harimo kuba imfura gukora cyane kubaha ndetse n'ibindi ajya gutera ivi rero mu gitaramo hagati intore masamba yafashe indangururamajwi ajya ku rubyiniro arimba indirimbo muhororo ageze hagati aravuga ati bambwiye ko hano hari umukobwa witwa mpinganzima akivuga ibirusa gari n'umusangizo w'amagambo ari we MC yari isa atera ivi asaba umukunzi we mpinganzima ko yamubera umugore ibintu byakoze ku marangamutima ya benshi mpinga nzima nta kuzuyaza ahita avuga ati ndabyemeye uwo minisitiri wa minisiteri y'umuco na siporo nyirasafari esperance akaba ari n'umushyitsi mukuru muri iki gitaramo yavuze ko bishimiye intambwe yatewe na mpinga nzima ndetse na rodirige akaba icyo gihe yaravuze ko bazabashyigikira mu bukwe bwabo abifuriza kubyara hungu na kobwa bakimara kwemeranya kuzabana bahise bavuga ko n'ubukwe bwabo buzaba vuba nk'uko bayivuze niko byagenze tariki ya makumyabiri na gatandatu nyakanga bibiri na cumi n'icyenda basezeranye mu mategeko hanyuma ku wa makumyabiri na karindwi nyakanga rusaga afite imyaka makumyabiri n'itandatu habaho gusaba no gukwa hanyuma kwa wa makumyabiri n'umunani imyaka bibiri na cumi n'icyenda ubwo mpinganzima we afite imyaka makumyabiri n'ibiri habaho gusezerana imbere y'imana hanyuma bakora umuryango bifurizwa ku byarahunguwe na kobwa uko babyifurijwe ni nako byagenze baguye umuryango hanyuma tariki ya makumyabiri n'umunani ukuboza bibiri na cumi n'icyenda ubwo hari inyuma y'amezi atanu yo gusezerana bibarutse imfura yabo ari we skaila iraba ida hanyuma kwa 16 cumiagatandatu na makumyabiri nakane bibaruka ubuheta hari amakuru avuga ko rusagara rodirige yanakundanyeho namisi dushima imana lidiya wabaye misi Heritage munani, na cumi n'umunani ubwo ninyampinga w'umurage n'umuco w'umwaka bibii na cumi n'umunani rusagara na mpinganzima ntabwo bahurira mu rugo gusa ahubwo banabana mw itorero inyamibwa rusagara ni umwe mu bayobozi b'itorera inyamibwa amaze igihe aririmo akaye n'umuyobozi ushinzwe ibikorwa by'itorero mpinganzima we ni umubyinnyi akaba n'umutoza iri torero inyamibwa ryashinzwe mu mwaka w'ihubi magana cyenda mirongo cyenda n'umunani rishingirwa inyanza ryashinzwe mu rwego rwo gukura mu bwigunge abanyeshuri bari bavuye mu bihe bikomeye bya jenoside yakorewe abatutsi mu gihubi cmagana cyenda mirongo cyenda na kane uyu munsi itorero inyamibwa n'itorero rikomeye ndetse rinamaze kubaka ubukombe aho ryitabiray ibitaramo bitandukanye mu rwanda no hanze yarwo inyamibwa n'itorero ryareze benshi mubabaye ibyamamare mu rwanda ndetse no hanze y'u rwanda harimo nk'umunyarwenya arthu nkusi umuhanzikazi minsi jojo cyusa iburahimu ndetse n'abandi turaza no kurebaho ibi byamamaye ndetse n'abandi bafite ibikorwa bitandukanye ni bamwe mu banyuze muri iri torero iri torero kandi rikaba ari amatorero meza ariho mu rwanda mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu iri torero imyaka makumyabiri n'itanu ryarimaze rishinzwe bakoze igitaramo cyiswe urwejeje imana iri zina imana ryakomotse ku byiza u rwanda rumaze kugeraho mu nguni zose bikaba byaranatumye iriitorero na ryo rigera kuri iyo myaka makumyabiri n'itanu yizihizwaga mbere y'uko icyo gitaramo kiba rusagara umugabo wa mpinganzima yagize ati urwejeje imana ni u rwanda rwejeje imana rurimo imigisha rwageze kuri byinshi tugomba kwizihiza mu by'ukuri ntabwo ari igitaramo kimwe ahubwo ni ibikorwa tuzakora muri uyu mwaka wose mu rwego rwo kwizihe isabukuru y'imyaka makumyabiri n'itanu icyo gihe ariko itorere nyamibwa ryari imaze imyaka itanu ridakora ibitaramo mu rwanda gusa bagendaga babikora mu mahanga kuri ubu itorera nyamibwa rifite abanyamuryango basaga ijana na makumyabiri harimo n'abafite amazina azwi cyane barimo muratwa ya anita ufite ikamba rya missi supranational bibiri na makumyabiri na rimwe tetandenga nicole ufite ikamba rya miss heritage yakuiye muri miss rwanda bibiri na makumyabiri rusagara rodrigue joe twins aribo mpinganzima joseline na ngwino ndebe Josette harimo abakobwa bageze kuri finali ya Miss Rwanda na makumyabiri na rimwe aribo keza murisa na musoni kevine ndetse n'abandi banyamuryango abandi bamaze kubaka izina bari muri iri torero barimo muvunye icyuzuzo angenina ukinayitwami muri filime indoto series harimo na randiri na chris batsindiye ibihembo bya Ben na tekino nyuma yo guhiga abandi mu n'indirimbo kora ndetse n'abandi mu gihe rimaze itorero inyamibwa ryataramiye iburaye inshuro ebyiri muri Afrika no mu rwanda mu biro n'ibitaramo byatumiwemo abanyacyubahiro batandukanye muri uyu mwaka na makumyabiri na kane kuwa werurwe bagiye gukora igitaramo bisi inkuru ya mirongo itatu kizaba kigaragaza urugendo rw'imyaka mirongo itatu ishize u rwanda rwibohoye kikaba kizabera muri bk arena itorero inyamibwa bahawe ibihembo bitandukanye mu mwaka wa 2023 a gatatu bahawe igihembo na karisimbi event nk'itorero ryakoze ibintu bidasanzwe isangonamusika awadi umwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu yabaye igihembo mu kiswe kaca ati aho batsinze bane bari bahanganye nk'abitwaye neza mu muco urugo rwarusagara na mpinga nzima ni rumwe mu ngo zikunzwe abantu benshi bagakunda uko babanye abandi bakabigiraho tubifuriza gukomeza kugira umuryango mwiza mwakoze kumvike ikiganiro duhure mu bindi biganiro